kwitwara nk'umubyeyi biba yigiye hari impinduka mu mirimo hagati y'umubyeyi n'umwana, aho umwana afata inshingano zo kwita ku mubyeyi mu buryo bw'amarangamutima, ku mubiri cyangwa se mu buzima bw'umuryango. Waba warigeze kumva ko wita ku babyeyi bawe kuruta uko bo bakwitaho? Umva nk'aho ari wowe wakareza abavandimwe bawe? Waba warafashe inshingano nyinshi ukiri muto? Niba ari uko biri, ushobora kuba warahuye n'ikibazo cyo kwitwara nk'umubyeyi, ibyo twita parentification. Mu miryango ifite ubuzima bwiza, umubyeyi ni we uha umwana we inkunga ifatika cyane no kumugaragariza amarangamutima. Umwanya w'umubyeyi ni uwo gutanga inkunga, naho umwana akaba ari uwo kuyakira. Iyo umubyeyi yita ku byifuzo by'umwana, haba ku mubiri ndetse no mu marangamutima, aha umwana umwanya wo kwidagadura, kwiga ndetse no gukura. Ariko kwitwara nk'umubyeyi ni imiterere ivangavanze, aho inshingano z'umwana n'umubyeyi zihinduka, umwana akagira uruhare runini cyane rwo kwitangira umubyeyi kurusha ibyo ahabwa. Ndabasuje kandi mbaye ikaze. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, ikiganiro turebera hamwe ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'ibindi bifitanye isano nabyo. Uramutse tugiye kurebera hamwe ingingo yitwa parentification, aho umwana agira inshingano zihambaye zo kwita ku mubyeyi aho kugira ngo we yitabweho. Iyo wakusanyirije ibi ngibi kandi ugiye kubibagezaho, ndi Muhire Psychologist. Twihuse cyane, reka turebere hamwe impamvu zigiye zitandukanye umuntu ashobora kwitwara nk'umubyeyi. Zimwe mu mpamvu zishobora gutera kwitwara nk'umubyeyi, nk'uko Dr. Sabrina Romanoff abivuga, uyu akaba ari umuhanga mu by'imitekerereze n'imyitwarire psychology. Impamvu rero ni izi zikurikira: gutuma amarangamutima ku babyeyi. Niba ababyeyi bafite gutuma amarangamutima kandi bafite imbogamizi mu kwitaho ku marangamutima, ku mubiri cyangwa se mu by'ubuzima bwabo, bashobora kwishingikiriza ku bana babo kuruta uko bo bakabikoze. Ariko ni ngombwa kumenya neza ko kwirengagiza umwana ndetse no kutamwitaho bihagije ari kimwe mu bikorwa byo guhohotera umwana. Indi mpamvu ni inshingano ziremereye. Iyo ababyeyi bafite ibibazo bikomeye cyane mu buzima bwabo, imbibi hagati y'umubyeyi n'umwana zirivanga, maze ababyeyi bakabona umwana nk'inshuti ufasha cyangwa se nk'umubyeyi nyine. Indi mpamvu ni ukubura inkunga. Ababyeyi badafite umubano n'inshuti cyangwa se umuryango ubashyigikira, bashobora kwitabaza abana babo kugira ngo babafashe. Indi mpamvu ni ibibazo by'ubuzima. Ababyeyi bafite ikibazo cy'ubuzima cyangwa se ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe, cyangwa se yewe ikibazo cyo gukoresha ibiyobyabwenge, bashobora kubona bigoranye cyane kwitaho cyangwa se kwita ku bana babo. Ibi ngibi bishobora kandi no kuba ku mwana ufite umuvandimwe ufite ikibazo cy'ubuzima. Indi mpamvu ishobora gutuma umuntu yitwara nk'umubyeyi ni uguhohoterwa mu bwana. Ababyeyi bakorewe ihohoterwa mu bwana bashobora kubura ubushobozi bwo kwitaho cyane ndetse no kwigenzura mu marangamutima yabo igihe bamaze gukura. Ibi ngibi rero bituma uko babuze kwitaho bitabaza abana cyangwa se bakishingikiriza abana cyangwa se nyine abana nabo bagafata iya mbere mu kwita ku babyeyi babo. Indi mpamvu ni ibibazo bikomeye. Ababyeyi bahanganye n'ibibazo bikomeye nko gutandukana, urupfu rw'umufasha, ibibazo by'ubukungu cyangwa se kwimukira mu gihugu gishya, bashobora kwishingikiriza ku bana babo kugira ngo babafashe. Reka noneho turebere hamwe ubwoko bwo kwitwara nk'umubyeyi, parentification. Hari ubwoko bubiri bwo kwitwara nk'umubyeyi, kuko Dr. Romanoff umuhanga mu by'imitekerereze n'imyitwarire abivuga. Kwitwara nk'umubyeyi mu marangamutima, ubu ni uburyo bwa mbere. Aha ngaha umwana atanga inkunga y'amarangamutima ku mubyeyi mu buryo bwo gutanga inama, kumubikira ibanga,
guhumuriza abavandimwe igihe habayeho amakimbirane ndetse no gushaka amahoro mu rugo. Umwana aba nk'umuganga w'amarangamutima w'umubyeyi, yumva ibibazo by'akazi, umubano ndetse n'ubuzima bwa buri munsi bw'umubyeyi, hanyuma akamuhumuriza nyine mbese akamuba hafi. Ubundi bwoko bwa kabiri ni ukwitwara nk'umubyeyi mu buryo bw'ibikorwa. Aha ngaha abana bahabwa inshingano z'abakuru nko guteka, gucunga amafaranga cyangwa se kwita ku bavandimwe. Nubwo bimwe muri ibi ngibi ari ibikorwa bishobora kuba bikwiye cyane bitewe n'imyaka umwana agezemo, itandukaniro rikomeye ni uko umwana abikoreshwa ku gahato cyangwa se nabi, cyangwa se nyine akabikora kuko habuze ubikora, cyangwa se nyine mbese yabuze uko agira. Usanga umwana iyo agiye muri ibi bikorwa abuzwa bumwe mu burenganzira bwe nko kwiga ndetse no kwidagadura n'abandi bantu. Reka turebere hamwe noneho ibimenyetso bizakwereka ko uri kwitwara nk'umubyeyi. Nk'uko Dr. Romanoff abivuga, niba umubyeyi yishingikiriza cyane ku mwana we ngo amufashe, umwana ashobora kugaragaza ibimenyetso nko kwishidikanyaho, inshingano zikomeye zo gushimisha abandi, kugira ibibazo byo kwigira inama, kwigunga ndetse no kwiheba, umuhangayiko udasanzwe, ibibazo mu nshuti, ibibazo ku ishuri ndetse no kutishimira ubuzima. Twakwibaza tuti, se ni izihe ngaruka zo kwitwara nk'umubyeyi cyangwa se parentification? Ingaruka ya mbere ni uguhisha ibyifuzo byawe. Mu gihe cyo kwitwara nk'umubyeyi, ababyeyi bifashisha abana babo ngo babafashe gucunga ibibazo byabo cyangwa se bafata inshingano zabo. Aba bana rero bifuza gushimisha ababyeyi babo, bita ku nshingano z'abakuru ndetse no ku myanya y'ababyeyi mu muryango. Nk'ibisubizo rero, abana biga ko ibyifuzo byabo n'amarangamutima yabo biteje inkeke ku babyeyi babo kuko bitari ngombwa, cyangwa se nyine bakumva ko babahana. Aba bana rero babura kwiyumvamo ko kwita ku byifuzo byabo ubwabo ari ingenzi cyane, kandi ko kwitaho bishobora gutuma babura umubano n'ababyeyi babo, bigatuma rero ibyifuzo byabo batabishyira imbere. Indi ngaruka ni imibanire idakwiye. Aba bana iyo bakuze bameze gutya, haba hari ibyago byinshi ko bakura bafite ibibazo bikomeye cyane mu mibanire. Bakunze guhitamo abakunzi bafite umuco wo kwikunda cyane kuko baba bamenyereye iyo myitwarire. Bagira ibibazo byo kugaragaza ibyifuzo byabo kuko baba bafite ubwoba bwo kwangwa cyangwa se kwirengagizwa. Indi ngaruka ni ibibazo byo mu mutwe. Guhora bacecekesha ibyifuzo byabo si byiza cyane ku buzima bwabo bwo mu mutwe, kubera ko bashobora kugira umuhangayiko ukomeye, kwiheba, gukoresha ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi bibazo byo mu mutwe. Ikintu twese dukwiye kumenya, nubwo kwitwara nk'umubyeyi bigira ingaruka mbi, hari imbaraga zivamo ku bikurikiraho. Abana bitwara kibyeyi baba bafite inshingano nyinshi, biteguye neza, bafite ubumuntu kandi bazi gufasha abandi, bafite ubushobozi buhambaye bwo kumva amarangamutima y'abandi, nubwo ibingibi byabatera kwiheza ku byifuzo byabo n'amarangamutima yabo. Ndimo ngana ku musozo. Kwitwara nk'umubyeyi ni igikorwa gishobora kugira ingaruka ku hazaza h'umwana. Abana busanzwe bakeneye umwanya wo gukina, gukura ndetse no kwiga batikoreye inshingano z'ababyeyi bakiri batoya, cyangwa se nyine gufata inshingano zibaremereye cyane. Nubwo biba byemewe ko umwana akora imirimo y'urugo ndetse rimwe na rimwe ubuzima bukagorana cyane, iyo mirimo ntigomba kubangamira ubuzima bw'umwana, ishuri cyangwa se imibanire ye n'abandi. Muri ubwo buryo rero, nubwo abana babona ababyeyi babo bababaye, ntibakwiye kumva bafite inshingano zo gukemura ibibazo by'ababyeyi babo kugira ngo babashe kwiyubaka ndetse bategure ejo habo hazaza. Iki ni
ikiganiro Psychology for Better Life. Ni mu gace tubagezaho ibijyanye n'imirerere. Niba wagikunze kora like, kora subscribe kandi niba utarayikora, hanyuma udufashe gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye. Ukeneye kutwandikira ushobora kutwandikira muri comment cyangwa se ukaba waduhamagara cyangwa se nanone ukatwandikira kuri WhatsApp kuri nimero tuba twatanze aho munsi. Uba ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se imibanire, kuko nabyo twabigufashamo. Iyo wakusanyirije ibi ngibi kandi wabibagezagaho, rero ndi Muhire Psychologist, nagutanga ikindi kiganiro.